Yes, reka dutangire mu mwese tubifuriza i weekend nziza cyangwa se ibihe byiza aho muherereye ahariho hose. Mwibwe mwese mudukurikirana cyane mudahwema kutwereka ko tubana namwe mu bihe bigiye bitandukanye cyangwa se ibiganiro bigiye bitandukanye. Yes, nta gutinda iyi izina update cyangwa se ni record cyangwa se ni recovery ku bijyanye n'inkuru twabakoreye ku munsi w'ejo ku bijyanye na Bedi. Abedi wari uri mu biganiro n'ikipe Rayon Sports bikarangira asinyiye ikipe ya Police FC. Kubaho kuri Bigirimana Abedi nk'uko twabibatangarije ku munsi w'ejo, amakuru twari dufite neza twifitiye neza nuko twayatangaje mu gihe bitararangira mu kanya gato cyane nyuma y'amasaha nk'abiri turimo kubakorera inkuru. Inkuru yamaze kugera kuri hano hose TV. Umukinyi wari uwa Kiyovu Sports akabasha kuba yatandukana na Kiyovu Sports, nibwo yahise afata umwanzuro wo gusinyira amasezerano ikipe ya Police FC. Ndashaka kugira ngo mve imuzi n'imuzingo ibya Bedi twabatangarije tubabwira ko bigeze ahantu nka 95% bikarangira asinyiye ikipe ya Police. Impamvu ni iyihe? Ejo ku mugoroba hano hose TV ahantu yari yibereye neza kuri radari zacu nuko yari rahantu Abedi Bigirimana Abedi yarimo kuganira n'ubuyobozi bwa Rayon Sports. Yewe ubuyobozi bwa Rayon Sports bukabikuza amamiliyoni n'amamiliyoni bukayakura muri banke bukagenda bukajya kuyahereza umukinnyi wa Abedi kugira ngo atere ku mukono ku masezerano, bikarangira Abedi ateye umugongo Rayon Sports bikarangira amafaranga bayashubije kuri banke. Niba navuga ngo ni ubuhemu uyu mukinnyi yakoreye ikipe ya Rayon Sports, niba navuga ngo ni ukutumvikana cyangwa ni ugukorogana, bitewe n'uko ubishaka niko wabifata. Ariko hano hose TV yari yibereye ahantu Abedi yari arimo kugirana ibiganiro n'ikipe n'abayobozi ba Rayon Sports, bakabikuza amafaranga miliyoni nyinshi kugira ngo bazereze Abedi asinye, ariko bikarangira ateye umugongo Rayon Sports bikarangira ahise atere ku mukono ku masezerano ya Police. Muti bimeze gute? Sobanukirwa ubundi nyuma yo kugusobanurira ibi bya Bedi, ubundi ndakugezaho umwe bamwe mu bakinnyi babiri ikipe ya Sport yahise izamukana nabo ikomeza ibiganiro kugira ngo basimbure Bigirimana Abedi werekeje mu ikipe ya Police. Reka tufate akaruhuko gato cyane dukomeze mu kanya gato cyane. Yes, reka tubive imuzi n'imuzingo duhere kuri Bigirimana Abedi tubikubwira neza cyane. Nuko ngo transfer ya Bigirimana Abedi impamvu itabashije kuba yacamo, Bigirimana Abedi yabashije kuba yajya mu ikipe y'igihugu y'u Burundi intamba mu rugamba ajya gukina umukino ikipe y'igihugu y'u Burundi intamba mu rugamba yakinye na Namibia muri Tanzania murabyibuka neza cyane. Uko ni nako uwo bita Picu bajyanye mu ikipe y'igihugu y'u Burundi ndetse na ba Karebu ndetse na ba Chabarara niko bagiye mu gihugu cy'u Burundi bajya kwitegura Namibia murabyuka bayitsinze ibitego 3-2. Yagiye kuva yajya mu Burundi ntabwo yigeze yongera kugaruka. Yagiye mu Burundi ibiganiro biri hagati y'ikipe ya Rayon Sports ndetse n'uyu mukinnyi urebererwa n'umwaje we bita Aruno. Bisobanukirwa neza ubundi ujye ubona kunenga cyangwa uvuge ngo hano hose ngo iba yaduhaye ibihuha ngo ntabwo biba ari ibihuha, aba ari amakuru dufite neza nubwo yahinduka ariko amakuru tubatwaye abahaye neza. Nyuma yo kujya i Burundi akajya gukina mu ikipe y'igihugu y'u Burundi yagumyeyo agumamo mu karuhuko, ariko bakomezaga kuvugana n'ubuyobozi bwa Rayon Sports baganira kuri telefone kuko na chat ziremewe kuziganiraho n'umukinnyi mukagenda mupanga ibyo biremewe. Nyuma yuko uwo twaje ikipe ya Sport yashatse uwo bita Richard ubuyobozi bwa Rayon Sports bukabasha kuba bwamuzana hano mu gihugu cy'u Rwanda bikarangira asubiye akajya gushaka ibyangombwa kuko bitamwemereraga, hari harimo ikibazo hagati ye n'ibyangombwa byo gukorera hano mu Rwanda ndetse n'ikipe ye yagombaga guturukamo. Uyu Bigirimana Abedi nawe yagumye mu Burundi bakomeza kuganira n'ikipe ya Rayon Sports baravuga ati byanze bikunze ugomba kuba wasinyira ikipe ya Rayon Sports bitewe n'uwahe ibiganiro byari bigeze. Uyu Bigirimana Abedi niko yanaganiraga n'ikipe ya Police aho yari ari mu Burundi yavuganaga n'ikipe ya Rayon Sports ubuyobozi bwa Rayon Sports anaganira n'ubuyobozi bwa Police. Burya abakinnyi mujye mwumva neza transfer ukuntu zikorwa, abakinnyi baba baganira nawe baganira n'amakipe yombi. Nabahaye urugero rwa Kylian Mbappe nuko ashaka kuba n'ikipe imwe ariko ubundi abakinnyi baba bafite amawofure menshi ariko bakavuga ati ndahitamo iyi wofure bitewe n'icyo nshaka bitewe nuko nshaka kudevelopa ahazaza hanjye.
nukuwa ngu bigira imana Abedi uko yaganiraga na Resport ni nako yaganiraga na Police ikipe ya Resport nyuma yo kuganira ibiganiro bigeza heza bamaze kubyumvikana yamwohereje itike y'indege ari mu Burundi ivuga ati noneho ngaho akira itike y'indege vaho ngaho mu Burundi uzana mu gihugu cy'u Rwanda uze turangizanye usinye amasezerano birangire utangire n'imyitozo dore umutoza yarahageze dore abandi bakinnyi bashyashye twamaze gusinyisha bari mu myitozo noneho ngwino tusoze amasezerano nibwo rero uwo bita Ndorimana dukunda kwita General Perezida wa Kiyovu nibwo yagiye mu Burundi ajya gusinyisha umukinnyi nawe wari uri mu biganiro na Rayon Sports uwo bita Richard ibyo murabizi neza cyane Ndorimana abantu bamubonye aturuka mu Burundi yazanye mu ndege n'uwo bita Bigirimana Abedi bisobanukiwe neza cyane bazana mu ndege nukuvuga ngo uwo bita Aruno nkuko mubera kuri kano gafoto kafashwe mbere yuko bajya mu ikipe y'igihugu y'u Burundi uyu Picu ndetse na Bedi uyu nguyu Ndorimana nkuko bazanye mu ndege baje wenda baganira ntiwamenye ibyo baganiriye ariko nkuko mwabibonye ku mafoto agiye atandukanye cyangwa se nkuko urimo kubona ko iyi foto baza mu ndege yaje agera hano mu gihugu cy'u Rwanda akomeza kuvugana n'ikipe ya Resport nta minsi ngayishize ageze nta minsi 5 yari yashirageze hano mu gihugu cy'u Rwanda murabizi neza cyane inkuru zageze zisohoka zivuga ngo yasinyiye ngo asubiye ngo muri Kiyovu abandi bavuga ngo agiye kujya muri Police abandi nyine birakomeza bavuga ngo araza muri Rayon nta waruzi ngo agiye gusinyiriye iki ibyo mubyumve neza nukuvanga rero nyuma yo kugera hano mu gihugu cy'u Rwanda uyu Bigirimana Abedi yageze hano mu gihugu cy'u Rwanda amaze kubonana n'ubuyobozi bwa Resport baraganira amakuru dufite neza agera hano kuri hano hose TV murabona ubuyobozi bwa Police FC ahantu buherere hano ku Muhima niba mutanahazi nimugira ngo ubuyobozi bwa Police cyangwa se muvuga ati wenda icyicaro cya Police FC wenda mukavuga muti ofisi ya Police FC ni Kacyiru oya ibiro bya Police FC biteretse hano ku Muhima ahantu ndetse n'abakinnyi ba Police bakunda gukorera amajimu uyu Bigirimana Abedi yaragaragaye mbere yuko atereka umukono ku masezerano Bigirimana Abedi yagiye gukorera jimu mu biro hariya ku Muhima aho ibiro bya Police FC biherereye ari naho jimu abakinnyi ba Police bakorera babongerera imbaraga nyine muri jimu aho ngaho neza cyane ari n'amakuru agera kuri hano hose TV dufite uko niko yavaga muri gym ya Police akajya kuganira n'ubuyobozi bwa Resport mujye mubanza musobanukirwe neza twe tuba dufite amakuru imwenyewe nibi naba ngombwa niba mutanabyemeye twe tuzajya tubaha noneho n'ubwino kugira ngo mubyemere aho kugira ngo bijye bitangazwa hano none tujye kujya tubaha ubwino kugira ngo nabimenye neza cyane ku munsi wejo kuwa gatanu ku masaha ya mu gitondo bamwe na bamwe bimwe mu bitangazamakuru byagiye bivuga ko Bigirimana Abedi yageze ku biro bya Resport ibyo bintu ntago ari byo nkuko byagiye bitangazwa ngo Bigirimana Abedi ngo tumubonye ngo kuri ofisi za Resport ibyo ntago ari byo hano hose TV yari iri ku biro bya Resport ariko ntago Bigirimana Abedi yigeza akandagira ku biro bya Resport kugira ngo none n'abatangarize Bigirimana Abedi yabonanye n'abayobozi ba Resport mu mujyi hariya downtown hariya neza Inyarugenge niho bahuriye baraganira ibiganiro baravugana barabiganiraho neza Abedi ari kumwe nabo ku masaha ku isaha y'isaa sita nibwo ibiganiro byari birimo birimbanyije hagati y'ubuyobozi bwa Resport ndetse na Bigirimana Abedi nyuma yo kuganira n'ubuyobozi bwa Resport hari kimwe mu kintu duhurizaho njye n'umunyamakuru umwe mu banyamakuru watangaje ikintu cyo kuvuga ngo Bigirimana Abedi yari afite kontara ya Police atarayisinya noneho akaba afite ari mu biganiro n'ubuyobozi bwa Resport bicaranye ariko nawe afite kontara ibyo byo nibyo kabisa kuko nanjye ayo makuru nari nyafite neza cyane nyuma yo kuganira bicaranye baganiye amasaha agera muri atatu guhera ku isaha y'isaa tanu kugeza ku isaha y'isaa saba nibwo ubuyobozi bwa Resport bwatandukanye n'uyu mukinnyi uti baganira iki baraganiye baravugana bemeranwa miliyoni mirongo ine mu gihe cy'imyaka ibiri abyemeranwa n'ubuyobozi bwa Resport noneho nyuma yo kuvuga ngo miliyoni mirongo ine kwanza noneho turaziguha gute Bigirimana Abedi agashaka imbumbe miliyoni mirongo ine imbumbe ubuyobozi bwa Resport bwicanye mu biganiro bwicaye ku meza ndetse n'uyu Bigirimana Abedi ndetse na manager we ubita Aruno
bati turashaka miliyoni 40 imbumbe ubuyobozi bwa Resport bwa propose babwira muti reka tubahe miliyoni 20 noneho nyuma ya miliyoni 20 udusinyire amasezerano y'imyaka 2 noneho izindi miliyoni 20 uzihabwe nyuma ya Rio de murimo murabyumva neza cyane ati turagwa miliyoni 20 usinye amasezerano y'imyaka 2 dushyire mu masezerano ko nyuma ya Rio de ku itariki 17 ku itariki 16 z'ukwezi kwa munani nyuma ya Rio de tuguhe izindi miliyoni 20 zihura na miliyoni 40 ubundi ukomeze ukora akazi mu ikipe ya Rayon Sports muti umushahara wari umeze ute rero bamuproposaga umushahara bamubwiraga ko bamuha 1,500 cy'amadolari ubwo ni miliyoni n'igice y'amanyarwanda umukinyi arabyumva umanager we Aruno arabyumva aratereka da atenda gaceke bere ntago mbikozwa ibyo ngibyo simbyemera uyu mukinyi baramubwira ati noneho sasa deka noneho tuguhe miliyoni 25 imbumbe uduterekere umukono ku masezerano y'imyaka 2 noneho izindi miliyoni 15 uzihabwe nyuma ya Rio de ku itariki 16 murimo muragenda mubyumva neza banze sobanukirwe ubundi umenye ngo kubekya no hose TV yakoze iyi nuza mukandi kanya igahinduka yese no kuvuga ngo nyuma yo kuvugana bakavuga ati turagwa miliyoni 25 ubwo byari bimaze kugera ku isaha y'isasita n'ikice mishyira saa 7 bavuga ati turagwa miliyoni 25 usinye amasezerano y'imyaka 2 ubundi tujye tuguha 1,500 cy'idolari ubundi ujye ubasha gukora akazi kawe neza ubundi ibyishimo mubareyo ubibone ubundi nawe ujye wigaragaza hariya mu kibuga neza cyane natwe tuzakumurika ku ruhando mpuzamahanga kugira ngo ibintu bigende neza uyu mukinyi yahise avuga ati ntabwo ibyo ngibyo nabyo twabyumvikanaho neza afazari ni mume miliyoni 20 mume 1,500 cy'idolari noneho mbasinyire umwaka umwe murumva fununu yahise azanamo ubuyobozi bwa Resport buramubwira buti ntabwo twaguha amasezerano y'umwaka umwe ngo tugukubite miliyoni 20 noneho nurangiza mu masezerano y'umwaka umwe ukine faze retour kuko murabizi hari ukuntu abakinnyi bakora trike ugasanga asinya amasezerano kubera ko yamaze gusinya amasezerano nta kindi wakuri kumubaza agakina uko abishaka noneho yagera faze retour nyuma mu mezi 6 ya nyuma asoza umwaka agakina cyane agakora ibitangaza kugira ngo yigurisha ahandi abashe kuba yabona amafaranga menshi ikipe ntigire ikintu ibona mujye mubanza neza musobanukirwe ubuyobozi bwa Resport baravuga ati ntago twamuha amasezerano y'umwaka umwe ngo tugwe miliyoni 20 usange udukiniye faze retour wende ya shampiyona imikino amezi 6 ya nyuma ubu urigaragaje tube turakumuritse ku ruhando mpuzamahanga usange ubonye wofure hanze ugendeye ubuntu uriye amafaranga wenyine ikipe nta nyungu ibonye nkuko ona na yagiye murabizi neza cyane abantu mukurikirana imikino mugiye mutandukanye uko niko ona na yagiye ona namwe murabyibuka nubwo yahesheje igikombe Rayon Sports cya Peace Cup cy'amahoro ariko murabyibuka neza ona na numwe mu bakinnyi bajyaga bavunika bamwe mubareba bakavuga ngo arivunikisha abandi mubareba bakavuga ngo aperi yamuguze aperi yashyizemo ibintu ariko faze retour mwarabibonye ona na uburyo yakinye ukagira ngo ni ikivejuru ibyo murabizi neza cyane ibyo rero nibyo ubuyobozi bwa Resport bwanze bavuga ati niba wemera amasezerano y'imyaka 2 tukagwa miliyoni 25 kano kanya kashi izindi 15 ukazifata nyuma ya Rio de turayaguha sinya amasezerano umukinyi aravuga ati rero ibyo ngibyo ndabyumva nta kibazo nakabisinye ati nta kibazo ati mume nereko mukono ku masezerano ariko ahita kwishyiraho kondisiyo aravuga ati murami 2,000 by'amadolari ku kwezi none aravuga ati se uyu mukinyi ubuyobozi bwa Resport baratekereza bavuga ati uyu mukinyi urimo kuduca miliyoni 40 mu myaka 2 akaba wenda yari yemeye gusinya akaba avuze ngo tumuhe 2,000 by'idolari
abandi bakinyiyo iyi management y'abakinyi bacu dufite abo twaguze bose ba majari wabo bayifunga ifaso ba Yusef baraje ba Joachim Ojera ba Chelsea bare yewe nabo ngabo bose bagiye baza aba bakinyi bose niyo management yabo bimeze gute umukinyi kuko yarekomeje gushyiramo amanani za gati y'ubuyobozi bwe uyubuyobozi bwa Resport hamwe n'uyu mukinyi ndetse na manager we arunabigize mu ruhare ati ntago nshobora gutereka umukono ku masezerano ubwo rero ubuyobozi bwa Resport bwatandukanye n'uyu mukinyi ku isaha y'isaha 7 n'igice banzuye bafashe umwanzuro bavuga batirebe dore Bigirimana Abedi twaganiriye kinini wari uri mu Burundi twaguhaye n'itike y'indege irakuzana waje hano mu gihugu cy'u Rwanda twabimenye wamaze kugera hano ntabwo twe tuzi n'igihe waziye none ukaba tukubwiye ni miliyoni 25 ejo muri rwose Rayo Del wabizi ko ku cyumweru tuzakina match ya Vitaro kuwa kabiri tuzakina match wenda ya gicuti yindi na Gorilla ntikanganye cyane ariko kuri Rayo Del umusaruro wose mvumbe ndetse n'uburyo abafana barimo kugura amajezi bigiye bitandukanye ku itariki 16 Rayo Del yamaze kurangira turimo twitegura shampiyona gutangira shampiyona amafaranga yawe miliyoni 15 uzazibona imbumbe umukinyi rero aravuga ati rwose ibi bintu mureke mbitekerezeho murumva mananiza yahise azanamo baramubwira ati miliyoni akavuga ati umwaka umwe ngo miliyoni 20 murumvi ikibazo ukuntu cyari giteye aho rero niko ejo ku isaha y'isaha 7 n'igice ubuyobozi bwa Resport bwavuze ati rero dore ngiyi kontara niba wumva ubishaka ngizi miliyoni 25 ati niwumva ubitekerezaho utubwire ku isaha y'isaha 7 baba baratandukanye umukinyi abaragiye hamwe n'amanja we ku isaha y'isaha 8 n'igice nyuma y'isaha wa mukinyi ahamagara ubuyobozi bwa Resport ari kumwe n'amanja we nanone murabyumva neza ukuntu operasiyo yagenze ati nimuze noneho dusinye amasezerano ati nta kibazo nimugende mubikure amafaranga izo miliyoni 25 muzinzanire noneho ubundi dusinye amasezerano umukinyi barongera barahura ubuyobozi bwa Resport bagenda bubikuza ibanda ry'amafaranga miliyoni 25 imbumbe ubuyobozi bwa Resport avuga ati reka tuzigukacike nta kibazo miliyoni 25 ubuyobozi bwa Resport buraza buravuga ati ngaya amafaranga nta kibazo niba wemeye kudusinyira amasezerano y'imyaka 2 tugaguha 1,500 cy'idolari ubundi imyaka 2 ayo mafaranga nkuko twabyumvikanye ngaya umukinyi mu gihe bamaze kubikura amafaranga mu gihe barakirimo kuvugana mu gihe bakirimo kujya gute ubwo polisi nayo niko irimo gukwega ihamagara manager we Aruno polisi birahamagaye iciye hino irahamagaye mu gihe ubuyobozi bwa Resport bwamaze kubikuza amafaranga ibandari bugiye kuyahereza uyu mukinyi kugira ngo atereke umukono ku masezerano ku isaha y'isaha 8 igice zishyira isaha 9 umukinyi mu kandi kanya mu gihe ubuyobozi bwamaze kuvuga ati ngwino duhurire aha na hano utereke umukono ku masezerano birangire umukinyi telefone ayikuraho manager Runo ati telefone baba bayikuyeho umukinyi nyuma y'iminota nka 30 abashubijeho telefone bamuhamagaye ati byahindutse nta kindi gihindutse ati byahindutse ntago ndi busenye amasezerano tikereka niba mwemera ko dusenye amasezerano y'umwaka umwe mukamizo miliyoni 20 ubundi nkasenye amasezerano y'umwaka umwe naho namwe munyumvire iyo fununu yabaye imaho hagati nyuma yo kuganira bakicara ku meza bagatandukana nyuma y'isaha irenga akongeraho ubwo akihamagara ubuyobozi akavuga ati ubwo nimuze noneho dusinye amasezerano nyuma nanone nyuma yo kujya kubikura amafaranga bakayazana imbumbe umukinyi ati byarangiye ntago ndi businye amasezerano kereka niba ari amasezerano y'umwaka umwe kuri miliyoni 20 mwumve uburyo Abedi yananije ubuyobozi bwa Resport n'uburyo negosiyasiyo y'ubuyobozi bwa Resport yagenze kuri uyu mukinyi bita Abedi Mr. cyangwa se sita niba ukurikiye iki kiganiro iyo operasiyo ya Bigirimana Abedi muri Rayon Sports no gusinyira polisi nawe urumva ko harimo amananiza bituma ubuyobozi bwa Rayon Sports bwarangije kwiyangaza no kuvuga ati tutazahomba muri iyi transfer bitewe n'uko
tumurika abakinyi abakinyi bakagenera ubuntu ikipe igasigara imara masa ngayo nguko rero uko scenario yagenze Bigirimana Abedi baramubwira ati niba wumva ubishaka ubwo nta kindi ubwo ugende usinya wumva ushaka niba niwumva ubishaka ko dusinya amasezerano turayasinya niwumva utabishaka amafaranga twayabikuye dore ngaya nta kindi umukinyi arakupa na manager we tayari ubwo hari ku isaha yisa bigishira isaha yisa 10 isaha yisa 9 n'igice nibwo bavuze bati ntago turi businya amasezerano kubera ko urimo kutunaniza kuri miliyoni 20 umwaka umwe ntago byashoboka imyaka 2 miliyoni 25 ngize twazibikuje ngwino usinya amasezerano ubundi ayandi uyabone ubundi ujyuhembwa neza ubundi ibintu bigende gutya guko scenario yagenze natwe rero ni naho twahereho dukora inkuru tubabwira tuti murabyibuka neza ku nkuru yacu heruka twabakoreye twababwiye ko uko ibiganiro byari birimo bigenda ko atarasinya inkuru twayikoze ibiganiro bicemara kurangira ategereje bategereje ko ari buze gusinya nyuma yo kumuhamagara rero kubahamagara yaje guhamagara nyuma inkuru twamaze kwikora tuyibashyira kuri hano hose TV niyo mpamvu mwaje mubona isirikira mukavuga ngo hano hose TV irabeshya ntago hano hose TV ibeshya twe twadufite amakuru yizewe kandi ava ku isoko kwivomo rya nyaje murabyumva neza nguko uko scenario ya Bigirimana Abedi yagenze nguko uko yananije Rayon Sports nguko uko amafaranga Rayon Sports yayafashe imbumbe Bigirimana Abedi akayatera umugongo akajya mu ikipe ya polisi yes nuko bango rero hari nandi magambo yagiye arenzaho nshaka kugira ngo namwe muyisomere kuri iyi foto yakozwe n'ikinyamakuru bita igihe.com bimwe yagiye atangaza avuga ati ntago ngo najya mu ikipe ngo ndibasha gukora ngo fundraising ngo kugira ngo sinyishe ngo umukinyi ngo jyewe ngo murabibona namwe kuri iyi foto ntagiye ku magambo menshi namwe mu isomere ngiyi foto ibyo yatangarije ikinyamakuru bita igihe.com ngibyo byo yatangaje reka rero noneho nyuma y'iyi scenario y'iyi operation y'uyu Bigirimana Abedi reka nzamuke n'undi mukinyi ikipe ya sport yahise noneho isubukura ibiganiro neza byimbitse kugira ngo abashe kuba yasimbura uyu Bigirimana Abedi reka dufata akaruko k'amasegonda make cyane ubundi tugaruke nkubwira umukinnyi ugomba kuba yasimbura Bigirimana Abedi ndetse ibiganiro byahise bisubukurwa neza bishyirwamo imbaraga kugira ngo abashe kuba yasinyira amasezerano muri ikipe ya sport ashobora gusinyira ikipe ya sport ashobora no kutayisinyira ni ibiganiro bahise basubukura kugira ngo abashe kuba yasinyira ikipe ya Rayon Sports ntago mbabwiye ko byabaye done ntago mbabwiye ko byarangiye ahubwo ikipe yahise isubukura ibiganiro n'uyu mukinnyi ngiye kubatangariza sinagutinda rero reka tuzamuke n'umukinnyi ikipe ya Rayon Sports itangira ibiganiro n'abakinnyi babiri ubundi ikipe ya Rayon Sports yahise isubukura ibiganiro ku mugoro nyuma yo kubona ibintu Bigirimana Abedi akoreye ikipe ya Rayon Sports ikipe ya Rayon Sports ivuga ati none reka dutekereze izindi shuwa ebyiri kugira ngo tushake umusimbura wa Bigirimana Abedi kugira ngo ikipe ya Rayon Sports izabe imeze neza ikomeye n'abakinnyi babiri ariko umwe niwe ngiye kubatangariza undi wa kabiri nimara kumenya izina rye neza mfite amakuru neza nibwo nzamubatangariza ibyo ngibyo mubyumve neza mfite fact mfite aho nkura amakuru yanjye nizeye neza cyane wabyemera wabyanga wabipinga ibyo ni uburenganzira bwawe yese wabita Muhire Kevin umwe mu bakinnyi baciye mu ikipe ya Rayon Sports akabasha kuba yakina imikino mpuzamahanga CAF Confederation Cup ndetse agakina Champions League mu ikipe ya Rayon Sports murabizi neza cyane uyu Muhire Kevin yasubukuye ibiganiro akomeza ibiganiro nk'uko ubuyobozi bwa Rayon Sports Perezida wa Rayon Sports Jean Fidèle Uwayezu retired captain Jean Fidèle Uwayezu tujye tunabivugana neza n'ayo mapeti tuyashyireho nk'uko yabyitangarije kimwe mu bitangazamakuru bya hano mu Rwanda yaravuze ati Muhire Kevin ni umwe mu bakinnyi beza ariko afite offre nyinshi zo hanze ziramutse zidakunze yaza tumukeneye tukaba twamusinyisha nta kibazo amakuru rero hano hose TV ifite kugeza kano kanya ku mugoro nibwo telefone yahise ivuga ati reka twandikire tuvugane cyangwa se duhamagare uyu mukinnyi dusubukure ibiganiro dushake
dushaka ukuntu kwa mugabe kuko cyane cyane ko uyu numwe mu bakinyi babahanga numwe mu bakinyi b'abamediateri bakina kuri ku mwanya nk'uwa Bedi umwe mu bakinyi kubibutsa ko nawe uyu Muhire Kevin afite amamoko muri Congo umwe mu bakinyi ufite amamoko muri Congo umwe mu bakinyi beza batanze umusoro mu ikipe ya Resport kandi umwe mu bakinyi beza bahagaze neza umediateri mwiza umwe mu bakinyi ikipe ya Resport izi nawe uri umukunzi wa Resport cyangwa uri umukunzi w'icyo mu Rwanda ntago washidikanya ko Muhire Kevin atari umukinyi mwiza kuba yagaruka akaba yakuvura muri iki cyuho cyabigirimana Bedi wateye umugongo Rayon Sport Muhire Kevin rero ibiganiro byahise bitanye ibi bisubukurwa cyane cyane ko ibiganiro byari bihari murabyuka neza scenario yigeze kubaho muri imirikato igitangira murabyuka neza ko hari rumors zaje zivuga ko Muhire Kevin ya ari mu biganiro n'ikipe ya Sport kugira ngo abe yayigarukamo ibyo bintu murabizi neza cyane nkubwo ngo rero Muhire Kevin ni ibiganiro byahise byongera birasubukurwa byishyirwamo imbaraga guhera ku mugoroba ku isaha y'isatatu z'ijoro nibwo ubuyobozi ndetse n'abari bashinzwe rekrutoma mu ikipe ya Sport bazoba bati reka twongere turebe ukuntu Muhire Kevin yaza nk'umwana wo mu rugo nk'umukinnyi tuzi ko afite ubuhanga ntagereranywa ashobora kuba yaza akaba yagaruka muri ikipe yes si we wenyine hari undi mukinnyi ikipe ya Sport yahise itangira gutekereza ariko tutaramenya neza amakuru ye neza kugira ngo tutirinda gutangaza ibihuha muri iyi transferi turimo kugenda tubakora muri kano kanya iyo niyo mpamvu twirinze kuba twatangaza dutangaje ibyo tuzi neza dufite fact apana gutangaza ibyo tudafite fact ushobora kubyemera cyangwa se ntubyemere ukabipinga ukabihinyura ariko igihe kirakubwira nawe niba udukurikirana cyane yes rero ngibyo umukinyi na wahise atekezwa mu buryo bwihuse ku isaha y'isatatu ese basubukura ibiganiro ku mugoroba nguko byagenze reka rero nsoreza ahangaho mvuga nti reka ngushimire cyane wowe udukurikirana cyane ukunda kudutera ingabo mu bitugu ugakanda like ugatanga comment zidushima turazishima nazo izitunenga nazo turazishima kuko nabyo biradufasha cyane bituma dukosora nabyo nta kibazo iyo ukanze share ukagenda ukereka abandi cyangwa ukereka inshuti zawe nazo zikabasha kuba zakurikirana aya makuru cyangwa zikakanda subscribe zikareba ibyo ni ibintu by'ingenzi ubukoze ni inkunga ikomeye cyane ni support ubuteye hano hose TV yes reka nsoreze muri uru buryo rero murabizi ko ntago nyansoza ntabanje kuvuga kuri Mango 4G ni internet idufasha cyane kugira ngo ibi biganiro bibagereho ni internet idufasha kugira ngo tubashe gucatinga tuvugane n'inshuti zacu zigeze zitandukanye abari mu mahanga abari hano mu gihugu cy'u Rwanda inshuti za hano hose nyinshi ziri hanze y'u Rwanda hariya muri Amerika nababonaga abantu bari barimo bagenda batwandika bambwira ati turi muri Amerika tuba tugukurikiranye neza cyane ubu tugerera ku isoko y'amakuru ya gikundo cyangwa se y'imikino mu Rwanda ibyo rero ndabashimiye cyane abari hano mu Rwanda namwe mwese muri abantu b'ingenzi muri abagaciro iyo ni support ikomeye cyane mujye mukoresha Mango 4G kuko ni internet ituma chatinga ukaba wakora ibintu byose kuri internet n'akazi n'abantu bakoresha internet bakayibyaza amafaranga bakazi muri office abari muri office ndetse no kuri telefone bisanzwe iyi internet nziza cyane hamagara 255 ubundi babaza uti nabona simukadi y'ubuntu gute niba ari ubwa mbere ugiye gutunga Mango 4G nabona simukadi y'ubuntu gute kugira ngo nanjye ntunge internet yihuta kandi imeze neza cyane niba wowe utunze simukadi ya Mango 4G kanda akanyenyeri 7 6 urwego ubundi ugure internet ihendutse iri kuri makeya kandi ku muvuduko mwiza cyane reka ngushimire cyane ku munsi w'ejo ikipe ya Sport ifite match ya gicuti ndetse na Vitaro hariya ku kibuga cya Kigali Pele Stadium ejo ku isaha y'isaha 10 nibwo nabonye ndabona amasaha arimo kugenda ahindagurika ngo ni saa 10 ahandi ngo ni saa 12 ariko byanze bikoze n'ubundi n'amasaha yose yegeranye ubwo turaza kugenda tumenya ukuri kose ku munsi w'ejo abazaba bari Nyamirambo tuzaba turi kumwe cyane iyo niyo mashe mpuzamahanga Friend Games izabibera hariya i Nyamirambo Sport versus Vitaro yes amajezi aracyahari nk'uko twagiye tubibabwira mukomeze muhamagariye nimero mujye mushaka uburyo mwakwibikaho jezi waba uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda turakugezaho jezi 0783 5312 5 ubundi uvuga uti ndashaka jezi wenda ndi Kirehe wenda ndi Rusizi wenda ndi muri Kenya nanasuhuza mucuti wacu hano hose TV waruma twanijya tubwira ati ndashaka jezi muri Kenya
uyu mucuti wacu Jeze ni mara kumugeraho muri Kenya hano hose TV cyangwa se iyi nimero ibashije kuba yamwohereza Jeze azifata gafoto tukabatangariza tukabereke ko dukora na delivery kugira ngo Jeze ibe yakugeraho reka ngushimire cyane nkubwire ni ciao ciao wayase